Giza wowe tubana buri munsi nizere kumeze neza n'undi munsi n'ikindi giye n'ubundi duhura kugira ngo tuganire byinshi bijyana n'amategeko y'umuhanda. Uyu munsi rero n'ikindi gice kidasanzwe ariko kandi kingenzi tujye kurebera hamwe. Uyu munsi turarebera hamwe ubusobanuro bw'amagambo akoreshwa mu mategeko y'umuhanda. Hari amagambo uhura nayo akaba yagucanga wenda ukibaza ibisobanuro byayo ukabibura, ariko uyu munsi turaza gusobanukirwa byinshi kuri ayo magambo ndetse utumenye n'ayariyo. Ijambo rya mbere rikunda gukoreshwa cyane mu mategeko y'umuhanda ni inzira nyabagendwa. Iri ryo rero rivuga iki? Iri rivuga imbago zose z'imihanda minini, amabarabara, aho abantu nyamwinshi bahurira, aho imodoka zihagarara, inzira n'utuyira two ku muhanda, ibiraro, ibyombo, ndetse ku buryo rusange imihanda nyabagendwa yose igendwamo ku butaka bavuga ko ari inzira nyabagendwa. Ijambo rya kabiri rikunda gukoreshwa cyane mu mategeko y'umuhanda ni ijambo umuhanda. Umuhanda, iri ni ijambo rivuga igice cyangwa ibice by'inzira nyabagendwa bigendwamo n'ibinyabiziga. Iyo nzira nyabagendwa ikaba yagira imihanda myinshi itandukanyijwe ku buryo bugaragara n'ubutaka bwayo cyangwa se ubusumbane. Icyo nicyo bita umuhanda, nicyo gisobanuro cy'umuhanda. Gatatu rero hari ijambo inzira y'ibinyabiziga. Ese bisobanura iki? Iri ni ijambo rivuga umuhanda n'inzira ziwukikije. Aho birasobanutse. Ijambo rya kane, igisate cy'umuhanda. Iri ni ijambo rivuga kimwe mu bice bigabanyije umuhanda mu burebure bwawo, bishobora kugaragazwa n'umurongo umwe ukomeje cyangwa ugizwe n'uduce dukurikiranye, ariko icyo gisate kikagira ubugari buhagije ku buryo ibinyabiziga bitari amagare, velomoteri cyangwa se amapikipiki bigenda bibangikanye. Nicyo bisobanuye igisate cy'umuhanda. Ijambo rikurikira, ijambo agahanda k'amagare. Iri risobanuye iki? Agahanda k'amagare bivuga igice cy'inzira nyabagendwa cyagenewe kunyurwamo n'amagare na velomoteri, bikagaragazwa n'ikimenyetso cyabigenewe. Nicyo bita agahanda k'amagare. Ijambo rya gatandatu mu magambo akunda gukoreshwa cyane mu mategeko y'uyu muhanda ni ijambo isangano. Iri rirakoreshwa cyane mu muhanda. Isangano ni inkomane, bikavuga ahantu hose imihanda ihurira, aho umuhanda urasukira mu wundi cyangwa mu maharakubiri y'inzira nyabagendwa. Ubwo rero habariwemo imyanya igizwe nayo mahuriro n'izo nkomane cyangwa nayo maharakubiri y'imihanda, nibyo rero bavuga ko ari isangano. Ijambo rya karindwi, akayira. Akayira ni iki? Akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa abanyamaguru cyangwa ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Ako niko kayira. Irindi jambo rya munane, inzira y'igitaka. Inzira y'igitaka bivuga inzira nyabagendwa yagutse kurusha akayira, ariko ubusanzwe ikaba itaragenewe ibinyabiziga bibiri. Inzira y'igitaka ikomeza kwitwa ityo isa n'umuhanda, ikomeza kwitwa ityo iyisa n'umuhanda igihe irasutse gusa mu yindi nzira nyabagendwa. Ijambo rya cumi, umuyobozi. Umuyobozi bivuga iki? Umuyobozi bivuga umuntu wese utwaye ikinyabiziga cyangwa uyobora mu nzira nyabagendwa inyamaswa zikurura, zikorera cyangwa zigenderwaho, cyangwa amatungo yaba ubushyo cyangwa imwe imwe. Ijambo rya cumi na rimwe, umukozi ubifitiye ububasha. Aha baba bashatse kuvuga iki? Aha bivuga umwe mu bakozi bavugwa mu ngingo ya gatatu y'iri teka turi gusoma n'ubundi, wambaye ku buryo bugaragaza ibimenyetso by'imirimo ashinzwe, nguwo umukozi ubifitiye ububasha. Iyo umugenzi ahagaze, umukozi ubifitiye ububasha ashobora kuba adafite ibyo bimenyetso, ariko rero agomba kugaragaza ko abifitiye ububasha.
Jambo rikurikira ni jambo rya 12 ikinyabiziga. Ikinyabiziga bivuga iki? Ikinyabiziga bivuga ikintu cyose gikoreshwa mu gutwara abantu n'ibintu ku butaka, kimwe n'igikoresho cyose kigendeshwa, gihingishwa, gikoreshwa mu nganda cyangwa se ahandi. Icyo nicyo bita ikinyabiziga mu rurimi rw'amategeko y'umuhanda. Ijambo rya 13 ikinyamitende. Iki ni igiki? Ikinyamitende bivuga ikinyabiziga cyose nk'igare ry'ikiziga kimwe, ry'ibiziga bibiri, bitatu cyangwa bine, kigendeshwa n'ingufu z'abantu bakiriho, nko kuba bakoresha ibirenge cyangwa intoki. Icyo rero nicyo bita ikinyabiziga. Icyo rero nicyo bita ikinyamitende aho kuba ikinyabiziga. Ikibazo ijambo rya 14 mu magambo n'ubundi akunda gukoreshwa cyane mu mategeko y'umuhanda, igare. Igare bivuga iki? Igare ubusobanuro bwa mbere ukibyumva bivuga ikinyamitende cy'ibiziga bibiri. B. Hari irindi jambo rikunda gukoreshwa. B. Hari irindi jambo rikunda gukoreshwa cyane, velomoteri. Velomoteri bivuga iki? Velomoteri bivuga ikinyabiziga gifite ibiziga bitarenze bibiri kandi gifite moteri itarengeje santimetero kibe 50 cyangwa imbaraga zitarenga kilovolte ampere enye, kandi hakurikijwe uko cyakozwe umuvuduko wacyo nturenga kilometero 60 mu isaha. Igare na velomoteri rero bidahetse ababigenderaho ntibafatwa nk'ibinyabiziga. Ntibifatwa nk'ibinyabiziga, birumvikana, igare na velomoteri ntabwo babifata nk'ibinyabiziga. Ijambo rikurikira ni ijambo rya 15, ipikipiki. Ipikipiki ni iki? Ipikipiki bivuga ibinyabiziga cyangwa se ikinyabiziga cyose cy'ibiziga bibiri gifite moteri ukuyemo za velomoteri. Iyo niyo pikipiki. 16 hari irindi jambo rikunze gukoreshwa cyane, ikinyamitende 3 n'ikinyamitende 4 bifite moteri. Aha baba bashatse kuvuga iki? Aha ibi bivuga ibinyabiziga by'ibiziga bitatu cyangwa bine bitarengeje uburemere bw'ibiro 400 kandi moteri ikaba itarengeje santimetero kibe 350 cyangwa imbaraga zayo zikaba zitarengeje kilovolte ampere 15. Gushyira intebe ku ruhande cyangwa rumuruki inyuma y'ibinyabiziga byavuzwe ku bika bya 13, 14 na 15 na 16 ntacyo bihindura ku rwego birimo. Ijambo rya 17, ikinyabiziga kigendeshwa na moteri. Aha rero bivuga iki? Bivuga ikinyabiziga cyose gifite moteri ikigendesha kandi kigendeshwa n'ibikigize. Icyo nicyo kinyabiziga kigendeshwa na moteri, nicyo baba bashatse kuvuga. Ijambo rya 18, imodoka. Irirakoreshwa cyane. Imodoka bivuga iki rero? Bivuga ikinyabiziga cyose kigendeshwa na moteri uretse za velomoteri, ipikipiki, ibinyamitende 3 cyangwa 4 bifite moteri, n'imashini zikurura izindi zihinga zifite moteri, zikaba kandi ku busanzwe zitwara mu nzira inyabagendwa abantu cyangwa ibintu, cyangwa se wenda zigenewe gukurura ibindi binyabiziga bitwara abantu cyangwa ibintu. Imodoka wumvisha igisobanuro cyayo. Ijambo rya 19, romoruki. Romoruki, romoruki ni iki rero? Bivuga ikinyabiziga kigenewe gukurura ikinyabiziga kigenewe gukururwa n'ikindi. Iryo jambo rero rigakoreshwa kandi kuri za makuzungu. Ijambo rikurikira rero ni rya 20, iyo makuzungu tuvuze hejuru rero. Makuzungu ni iki? Makuzungu bivuga romoruki iyo ari yose yagenewe gufatishwa ku kinyabiziga gikurura, ku buryo igice cyayo kiba kikiryamyeho
kandi igihe kandi igice cy'uburemere bwacyo ndetse we nubw'ibyo itwaye bukaba bushikamiye icyo kinyabiziga. Iyo niyo makuzungu. Ijambo rya 20 rero ni rumuruki ntoya 21. Rumuruki ntoya. Rumuruki ntoya bivuga rumuruki iyariyo yose ifite uburemere butarenga ibiro 750. Iyo niyo bita rumuruki ntoya. Nibirenze ibiro 750. Ijambo rikurikira 22. Amagambo ibinyabiziga bikomatanye iyo bavuze gutyo babashatse kuvuga iki? Aha rero babashatse kuvuga ibinyabiziga bikururana. Bivuga ibinyabiziga bifatanye bikagenda nkaho ari kinyabiziga kimwe, hari kimwe. Ibyo nibyo bita ibinyabiziga bikomatanye. Ijambo rikurikira rya 23. Ikinyabiziga gifatanije. Ibi bivuga ikinyabiziga gikomatanye, kimwe ari ikinyabiziga gikurura, ikindi ari makuzungu. Ibyo nibyo bita ikinyabiziga gifatanije. Ijambo rya 24. Ikinyabiziga gikururana kabiri. Ibi bivuga iki? Bivuga ibinyabiziga bikomatanye, ibikururana bigizwe n'ikinyabiziga gifatanije kandi kiriho romoruki yacyo. Icyo gisobanuro cy'ikinyabiziga gikururana kabiri. Ijambo rikurikira ni rya 25. Arandi magambo ubwo tugeze kuri 25. Iyo bavuze ngo uburemere bwite n'uburemere bw'ikidapakiye babashatse kuvuga iki? Ibi rero bivuga uburemere bw'ikinyabiziga kizima gifite karosori n'ibikoresho byacyo ngombwa kandi cyuzuye lisansi, mazutu cyangwa gazi, amazi n'amavuta, ariko hatabariwemo abagitwaye, abantu cyangwa imizigo cyikoreye. Ngicyo icyo gisobanuro ni icyo ngicyo rwose cy'uburemere bwite ndetse we n'uburemere bw'ikidapaki. Ijambo rikurikira ni rya ni ijambo rya 26. Uburemere bwikorewe. Ibi bisobanuye iki? Bivuga uburemere bwite bw'ikinyabiziga kizima hongereweho uburemere bw'imizigo cyikoreye, ubwugitwaye n'ubwundi muntu wese gitwaye. Icyo gisobanuro cy'uburemere bwikorewe. Birasobanutse? Ijambo rikurikira ni rya 27. Uburemere ntarengwa bwemewe. Aba bashatse kuvuga iki? Aha bivuga uburemere bwose ntarengwa bw'ikinyabiziga bwemejwe hakurikijwe ibivugwa muri iri teka. Uburemere ntarengwa bwemewe bw'ikinyabiziga bikomatanye, uburemere ntarengwa bw'ibinyabiziga bikomatanye, bw'ikinyabiziga gifatanyije cyangwa bw'ikinyabiziga gikururana kabiri bwitwa uburemere ngendanwa. Aho naho birasobanutse. Ijambo rikurikira ni ijambo rya 28. Iyo bavuze ngo guhagarara umwanya muto, aha bashatse kuvuga iki? Guhagarara umwanya muto bivuga igihe cyangombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu byinjire cyangwa bisohoke. Iki gisobanuro cyo guhagarara umwanya muto. Ijambo rya 29. Guhagarara umwanya munini. Iyo bavuze gutyo aba bashatse kuvuga iki? Aha bivuga igihe kirenze icyangombwa ikinyabiziga kimara gihagaze kugira ngo abantu cyangwa ibintu byinjire cyangwa bisohoke. Nicyo bisobanuye guhagarara umwanya munini. Ijambo rya 30. Akagarura rumuri. Nagaki akagarura rumuri babashatse kuvuga iki? Bivuga akantu karabagirana gasubiza imirasire y'urumuri ku kintu kiyohereje, niko kagarura rumuri. Ijambo rya 31.
ikinyabiziga ndakumirwa ni kimeze gute iyo bavuze ikinyabiziga ndakumiga babavuze iki ikinyabiziga ndakumirwa ni binyabiziga by'abapolisi ibizimye inkongi ndetse ni binyabiziga bitwara abarwayi iyo bijya aho bigomba gutabara iyo bijya aho bigomba gutabara byihutirwa kandi bikarangwa n'intabaza irabagirana cyangwa se irangurura ijwi ngibyo ibinyabiziga ndakumirwa ijambo rya 32 amatara y'urugendo amatara y'urugendo ni iki amatara maremare cyangwa amatara y'urugendo bivuga amatara y'ikinyabiziga amurika umuhanda mu ntambwe ndende imbere y'icyo kinyabiziga ngayo amatara y'urugendo cyangwa se amatara maremare ijambo rikurikira ni rya 33 amatara yo kubisikana cyangwa amatara magufi niko bayita ubundi ibi rero bikavuga amatara y'ikinyabiziga amurika inzira nyabagendwa imbere y'icyo kinyabiziga kitagombye guhuma cyangwa kubangamira abayobozi bava mu cyerekezo ngayo amatara yo kubisikana ijambo rya 34 amatara ndangambere bivuga iki bivuga amatara y'ikinyabiziga akiranga kandi agaragaza ubugari bwacyo burebewe imbere ngayo amatara ndangambere ijambo rikurikira ni rya 35 amatara ndanganyuma bivuga iki amatara ndanganyuma bivuga amatara y'ikinyabiziga akiranga kandi yerekana ubugari bwacyo burebewe hehe inyuma amatara ndanganyuma nayo ngayo ijambo rikurikira ni ijambo amatara kamena bihu y'imbere bivuga iki bivuga amatara y'ikinyabiziga abonesha neza inzira mbere yacyo igihe cy'igihu igihe cy'imvura nyinshi igihe cy'urubura cyangwa igihe cy'umukungugu amatara acanwa yitwa amatara kamena bihu y'imbere ijambo rikurikira ni ijambo rya 37 amatara kamena bihu y'inyuma bivuga amatara y'ikinyabiziga akiranga kandi yerekana ubugari bwacyo kirebewe inyuma igihe cy'igihu igihe cy'imvura nyinshi igihe cy'urubura cyangwa igihe cy'umukungugu mwinshi niyo matara bita amatara kamena bihu ariko y'inyuma ijambo rikurikira ni rya 38 amatara yo gusubira inyuma bivuga amatara y'ikinyabiziga agenewe kubonesha inzira inyuma y'ikinyabiziga no kumenyesha abandi bagenzi ko ikinyabiziga gisubira inyuma cyangwa kigiye gusubira inyuma niyo matara yo gusubira inyuma ijambo rya 39 itara ndanga cyerekezo cyangwa se ikinyoteri niko baryita bivuga itara ry'ikinyabiziga rigenewe kwereka abandi bagenzi ko umuyobozi ashaka kugana iburyo cyangwa ibumoso nicyo ibinyoteri bimara cyangwa se itara ndanga cyerekezo ijambo rikurikira ni ijambo rya 40 itara rishakisha ni itara rihindukiza bivuga iki itara rishakisha ndetse ni itara rihindukizwa amagambo ameze gutya kumva bavuze ngo itara rishakisha ndetse ni itara rihindukizwa aha bashatse kuvuga iki aha rero bivuga itara ry'ikinyabiziga gishobora guhindukizwa n'umuyobozi bidatewe n'uko ikinyabiziga kigenda kandi rishobora kumurika ikintu kiri mu nzira nyabagendwa cyangwa hirya yayo ngiryo itara rishakisha ndetse n'itara rihindukizwa irindi jambo rikunda gukoreshwa cyane ubwo tugeze ku ijambo rya 41 ni itara ndangamubyimba ni itara ndangaburumbarare bivuga rero itara ry'ikinyabiziga ryerekana ubugari bwacyo ahagana imbere cyangwa se inyuma igihe uburebure bwacyo burenga metero 6 cyangwa iyo ubugari bwacyo
habariwemo ibyo cyikoreye burenga metero 2 na santimetero 10. Iryo tara baryita itara ndangaburumbarare. Itara rikurikira noneho ijambo rikurikira ni ijambo rya 42 ubuso bubonesha. Ubuso bubonesha bivuga iki rero? Bivuga kubyerekeye amatara, ubuso busohokana urumuri, naho kubyerekeye utugarura rumuri bikavuga ubuso burabagiranamo urumuri, nicyo bita ubuso bubonesha. Ijambo rikurikira ni ijambo itara ry'umuhondo. Itara ry'umuhondo bivuga itara ryose ry'umuhondo wiganje, ry'umuhondo nyawo cyangwa usa n'icunga, hakurikijwe ibisobanuro bivugwa mu ngereka ya 7 y'iri teka. Ni teka turi kugusomera, ariko kandi tugaruka ku busobanuro bw'amagambo akunze gukoreshwa. Ngayo ni amagambo twagarutseho tureba ubusobanuro bwayo bwose uko bwakabaye. Amagambo 43 niyo turebeye hamwe n'ubusobanuro bwayo, dore ko ari yakunze gukoreshwa cyane mu mategeko y'umuhanda ndetse no mu mikoreshereze y'umuhanda muri rusange. Reka mushimire uwo twabanye, ubwo we wadukurikiye kuva dutangira kugeza dusoje, tugushimire cyane. Tuzahure ubutaha n'ubundi tuganira ku bindi bitandukanye bijyana n'amategeko y'umuhanda. Bye bye.